Ngwa ikaze kandi ndagushimiye cyane wahisemo kwikira BigTown TV kuri uyu munsi. Uri kumva maneka kuri micro. Amazina yawe n'ababyeyi ni Lupita Amandi Nyongo. Akaba akomoka mu gihugu cy'abaturanyi cya Kenya aho yavukiye muri Mexico ataruzi umwaka umwe nibwo we n'umuryango we baje kwimuka mu gihugu cya Kenya akaba ari nawe yakuriye. Ni umukinnyi w'amafilimi ukomeye cyane mwamenye mu mafilimi menshi nka Wakanda n'izindi nyinshi zitandukanye aho yagiye atwara n'ibihembo byinshi. Ariko uyu munsi ntabwo tugiye kuvuga ku mateka ye ahubwo tugiye kuvuga ku dukoro ry'amazi iminsi akora aho mu minsi yashize ubwo yasuraga igihugu cya Benin yagaragaye ari kurya inzoka y'ubumara yitwa Viper. Iyi nzoka ishobora kwica umuntu cyangwa indi nyamaswa yose uko yaba ingana kose minota itatu imaze ikurumye utabonye ubuvuzi bw'ibanze. Viper in Benin. For the first time in my life, I've never eaten a snake. Okay, it doesn't look as scary as I thought it would. Ooh, it feels like a snake! Lupita mu gihe yari ari kurya inzoka yavuze ko yabonye idateye ubwoba cyane nk'uko yabikekaga ndetse anavuga ko iryoshye nk'inkoko ndetse anavuga ko abantu bazajya bitabira kuyirya. Ikindi kinaherutse kurya gitangaje naho yagaragaye mu birori ari kurya intuza ari nzima. Ibi byo ushobora kubyumva akagira ngo ni amakabya nkuru ariko nawe nk'uko uri kubyibonera ku mashusho uyu mukinnyikazi wa filime yafashe urubuto arushyiraho inzuki ari nzima. Ndagira ngo urabibona neza ko byari binateguye neza cyane ndetse bisa neza. Aratamira amaze kumira avuga ko biryoshye kandi cyane. Abantu benshi bagiye bavuga ko ibi nko kwiyahura ndetse abandi bakabivuga batebya ko niyo wabaha amafaranga angana gute badashobora gusomura umukobwa. Uyu mukobwa dore ko akomeje guca agahigo ko kugenda ry'ibitari ikiga nk'ibihore ndetse n'imbwa. Ariko we akaba avuga ko ibi bintu abikora yishimye ndetse ashaka no gukomeza akagira inyama z'inyamaswa zigiye zitandukanye. Yavuze ko utashaka kugerageza kujya iminyorogoto ndetse n'ibihopfu ariko we akaba avuga ko ari ibintu yishimiye ndetse ashaka no kujya akomeza akarya inyama z'inyamaswa zigiye zitandukanye dore ko yavuze ko utashaka kugerageza kurya iminyorogoto ndetse n'imihopfu. Uyu Lupita kandi ni inshuti y'inyamaswa cyane kuko anafite ipusi ye akunda cyane by'agahebuzo yitwa Yoyo yamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga aho uyu Lupita yajyaga yipostinga ayitaka avuga n'ukuntu ayikunda urukundo rw'agahebuzo. Abantu bahangayikishijwe cyane n'iyi pusi kuko batekereza ko igihe kizagira nayo akayirya. Kandi tuvuye kuri ibyo Lupita Nyongo aheruka gusohora igitabo yise Sure bisobanura inyenyeri aho iki gitabo cyagenewe abana cyane cyane cyumvikanamo umwana w'umukobwa w'umwirabura mutoya wajyaga ahura n'ikibazo cy'ibara ry'uruhu rwe yumvaga atishimiye uruhu rwe ndetse akijya n'icyizere gikeya dore ko yajyaga asenga ngo ase nk'abandi bana kuko we yari afite uruhu rwirabura cyane. Ariko nyuma yaho Lupita Nyongo yaje guhishura ko ari we wivugaga muri icyo gitabo. Yavuze ko yakuze agaragara nk'aho ari ufite uruhu rwirabura mu muryango we bikajya bimutera ipfunwe. Iki gitabo akavuga ko cyagenewe abana b'abakobwa bose baterwa ipfunwe n'uko basa bumva ko atari beza ndetse batanishimira uko bagaragara. Umwe mu murongo uri muri iki gitabo nakubwira nawe yagize ati ntukareka hari umuntu ukubwira uko bimeze kuba mwiza
wemenye ko uri mwiza ndetse uhitemo kuba mwiza buri gihe cyose. Ushatse nawe gusoma iki gitabo wagisanga kuri Amazon ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Umvaga Marika rero, komeza ukurikira ibiganiro bya BigTown TV na hotaha.